nguyu no mukozi wa nesa ariko ni umukozi wanyu aje kugira ngo ufatanye ufatanye ku ukomeza gukurikira no mashuri kimwe kuko nanjye kuri umukozi wanyu aho mashariye ndamutse ni mu karere aho mwaguma hose nahajya so byumvikana ko rero ari abantu tugomba gufatanya kugira ngo uburezi bwacu buzagere mu ntego zabwo ikindi kandi nanone ngira ngo wenda mpomozeho na inspekiteri wacu ari hano buriya ni inspekiteri ubanza kuko twabwize inspekiteri tukajya mu inspekiteri wa polisi ariko inspekiteri mu umwe muri twebwe inspekiteri ikintu cya mbere akwiye gukora ageze ku ishuri ni ukujya inama no kuganira ariko hari ikintu cyakunze kugaragaraho inspekiteri yageze ku ishuri twese twakangaye icyo ntabwo ari ikintu ntareba ntabwo ari ikintu ntabwo ntabwo ari spirit inspection inspection ni ukujya inama ariko nanone hari ibibazo inspekiteri akaba agomba kuba afite ako kantu ko kumenya kugaragaza ibibazo aho biri niba hari igikwiye gukemuka agomba kubivuga muri black and white ikibazo kikaba cyakemuka ariko nanone akamenya kujya inama ndetse namwe mukaba mwana mugisha inama hari umwarimu umuyobozi ugeze kubaza nabubaza ndetse yari kugira ngo afite ibyari twagiye gusura dusanga afite ibibazo byari bikwiye kuba byarakemutse ndabanza ese kubera iki utahamagaye ushinzwe uburezi mu murenge nkanya ngo nta muntu ujya uhamagara inspekiteri so bigaragara ko wenda bikeye ati iyo muhamagaye mbari kwihamagarira ubugenzuzi ariko inspekiteri afite inshingano zo gukemura ibibazo afite inshingano zo kugeza ibibazo aho byakemukiye so niba rero uri umuyobozi w'ishuri ukaba utahamagara umuyobozi ubishinzwe umwita inspekiteri ariko wenda ugomba guhabwa niba ntawutinyishye hagati y'icyo twaguriye n'ubanza wenda utinya kumuhamagara ko wese impamvu byabaye imbere ariko icy'ingenzi ni uko twese twumva ko twese duhari kugira ngo dufatanye ubwo rero nagira ngo rwose cyangwa icyo ntivuge ntabwo aba bana badushinze ntabwo inshingano zacu ari ukubasiganiraho ntabwo ari ukubatonganiraho ngo yatabwo no kurebera hamwe ibyo twakora kugira ngo ibibazo bibe byakemuka ikindi kandi